Imana iravuga iti: "Habeho umucyo." Umucyo ubaho. Imana ibona umucyo ko ari mwiza. Imana itandukanya umucyo n'umwijima. Imana yita umucyo amanywa, umwijima iwita ijoro. Ibi byanditse mu gitabo cy'Itangiriro, igice cya mbere, umurongo wa gatatu kugera ku wa gatanu. Ibi bisobanura ko isi yakagombye kugira amanywa ariko kandi nijoro, izuba rikaba iry'amanywa n'ukwezi kukaba kumurikira ijoro. Ibi niko byakagenze ubundi ku isi yose. Gusa bitangaje, ku isi hari ahantu hatagira ijoro n'amanywa nk'uko byanditswe muri Bibiliya. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe ahantu hatanu aho izuba ritajya rirenga, bisobanuye ko nta joro rihaba, abaho bahora mu manywa. Nguhaye ikaze, iyi ni Steven White. Ndabasaba ko wakora subscribe kugira ngo tujye tubana buri munsi. Nta gutinda, reka twitangirire ikiganiro cyacu. Ubundi isi yacu izenguruka amasaha 24. Muri ayo masaha 24, 12 aba ari ayo ku manywa, izuba ririmo riramurika, ayandi asigaye yose aba ari ay'ijoro. Ariko se wari uzi ko hari ibihugu bimara iminsi 70 nta joro byakira? Yego rwose, ibi ni ukuri. Reka tubyinjiremo kimwe ku kindi. Ku mwanya wa mbere turahasanga igihugu cyitwa Norway. Aha kuva mu kwezi kwa gatanu kugera mu kwezi kwa karindwi izuba ntirijya rirenga. Ku mwanya wa kabiri turasanga Nunavut, ni muri Canada. Muri aka gace hari amezi 2 aho nta joro rikagaragaramo, amasaha 24 mu minsi yose y'icyumweru uko ari 7. Ku mwanya wa gatatu turahasanga Iceland. Iki ni kimwe mu birwa binini mu bigize i Burayi, nyuma y'ikirwa cya The Great Britain, kandi kizwiho nanone kuba kimwe mu bihugu bitagira imibu. Ku mwanya wa kane turahasanga Barrow, aha ni muri Alaska. Naho kuva mu kwezi kwa gatanu kugera mu kwezi kwa karindwi izuba ntirirenga. Gusa ho biratandukanye cyane nanone, kuva mu kwezi kwa 11 kose uko kugizwe n'iminsi 30 izuba ntirijya rirasa. Ni ukuvuga ngo ni nayo mpamvu ituma bakora cyane. Reka twigire ku mwanya wa nyuma, ari wo wa gatanu. Ku mwanya wa nyuma rero turasanga ikirwa cya Finland. Aha ho babona izuba mu minsi 73. Ni ukuvuga iminsi 73 niyo babonaho izuba rimurika ritarenga. Iyo ni iminsi bisobanuye ko nta joro rigaragara muri icyo gihugu. Mu gihe cy'impeshyi nibwo babasha kubona iyo minsi 73 izuba ririmo rirava. Gusa nanone biratandukanye, ni ukuvuga ngo nyuma y'iki gihe nabo bagira ukwezi kw'icuraburindi. Mwisabira ko twakora subscribe. Ushimiye ko wabanye nanjye, kandi ntiwibagirwe gusiga igitekerezo cyawe, ukandi like nimba wakunze ikiganiro, ukore share kugira ngo n'abandi bakibone. Ciao ciao.